Kanongere muri ikaze wowe udahema kudukurikira hano kuri Igo Empire. Uyu munsi hari inkuru yabyutse iri gutrendinga ahantu hose ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Abantu benshi mukoresha imbuga nkoranyambaga mwayibonye. Nimba nawe ugifungura YouTube nta yindi nkuru uri kubona uretse Vestine ngo yaba yakoze ubukwe n'umugabo umuruta. Rero ibi byose nibyo tugiye kuva imuzi n'umuzingo byose tukabibagezaho gatanu ku kandi, yuko dore iyi cano isanzwe ibagezaho indirimbo zabo zigiye zitandukanye, indirimbo z'amawodiyo batarasohora n'izo basohoye zigiye zitandukanye. Rero icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ariko tubanze duhe ikaze abantu badukurikira bari mu Burundi n'abari hano mu Rwanda n'abantu bari muri Amerika. Twongeye kubashimira ku bwitange bwanyu, mukomeje kutwereka abadufasha kudusapotinga baduha impano kubera indirimbo nziza zo kuramya no guhimbaza Imana tugenda tubagezaho. Nimba nawe ushaka kujya ukurikira izi ndirimbo tugenda tubagezaho, icyo usabwa ni ukuza gukanda subscribe kugira ngo tuzajye tubasha kubana mu zindi videwo zigiye zitandukanye. Ariko reka dukore icyatuzanye kuri uyu munsi, twerekeje gukora ikiganiro nk'iki, yuko ni inkuru ibabaje. Abantu benshi muri kugumya mubeshywa ibintu bigiye bitandukanye. Nta cano itakoze iyi nkuru iri hano mu Rwanda, cyane cyane abantu benshi bari kuyikora mu buryo bwo kubeshya. Aka niko kanya ngo umenye ukuri. Hari amafoto ari kugenda atambuka berekana ngo Vestine aratwite, cyangwa andi mafoto agiye atandukanye we yashakanye n'umugabo w'umusaza. Ibyo byose ugiye kuza kubimenya. Reka turebe ibi byose tubishyire hamwe, tubishyire mu gatebo kabyo. Rero abari kureba iyi foto mwitegereze neza iyi foto. Urabona ko ari umuntu beditinze bigiye bitandukanye. Ni umuntu wari wicariye atwite bahita bayeditinga. Iyi ni Photoshop. Abantu mwabibonye nimuze kubyizera yuko ibi bintu ni ukubeshya. Ngiye kugumya nkwereka fagiti zigiye zitandukanye zerekana ko izi nkuru ari ibihuha, ariko iby'ubukwe byo turaza kubigarukaho. wowe icyo usabwa ni ukureba iyi video ukayirangiza. Turebere hamwe ibintu byose wagiye ubeshywa kuri uyu munsi ku macano agiye atandukanye, ariko hariho ibintu by'ukuri nabyo byavuzwe. Hari amacano makeya yagiye abivuga hano kuri YouTube. Ibyo nzanye ni ukuri n'ibinyoma wagiye ubeshywa. Rero aka niko kanya ngo usobanukirwe ese ibi bintu ni ukuri. Nimba icyo kibazo wakibazaga, jya muri komenti wandikemo ibyo wabonye wagiye ubeshywa. Nubona hano wabeshywe ubyandike kugira ngo tuze kureba ukuri nawe uzi, tugende tukureba tugiye dutandukanye. Tugiye kugera kuri kwa kabiri kwagiye kuvugwa. Turajya tuvuga ukuri n'ikinyoma kugira ngo tuze gutwara umwanya mutoya unasobanukirwe byinshi utaruzi kuri Vestine. Hariho abantu bari kugumya bibaza ese Vestine umugabo we koko ngamurusha imyaka 20? Ugiye kumenya ukuri, ariko ukuri ni uku nguku. Abantu benshi iyi nkuru bari kugenda bayibara bigiye bitandukanye, ariko icyo nje kuguha ni ukuri kose uko ukuri kumeze. Vestine we nimba yashatse, niba yakoze ubukwe, byose ugiye kubimenya. Rero ukuri guhari
Vestina nta bukwe yakoze ariko yagiye mu murenge. Rero hari ikibazo muri kugumya mwibaza nimba atwite. Ukuri kwa mbere ko mumaze kumenya nimba yagiye mu murenge. Ibyo abantu benshi mwagiye mubibona, abantu benshi mugiye mutandukanye, ariko nta bukwe yigeze akora. Ikibazo cyo kuba atwite, icyo kibazo cyo kirahari. Abantu benshi niko bari kugumya bagenda babikeka, ariko ukuri guhari ni uko Vestina adatwite. Hari inkuru zagiye zibivugaho abantu benshi ngo Vestina yakoze ubukwe mu ibanga rikomeye cyane, ntabwo arakora ubukwe n'umugabo umurusha imyaka 20. Aya ni amafoto muri kugenda mubona, abantu bagiye bedetinze mu buryo bugiye butandukanye. Ariko ubukwe bwabo, niba ushaka kumenya igihe buzabera, icyo urasabwa ni ugukanda subscribe kuri iyi channel, yuko buzaba buri gucaho live hano kuri Igo Empire. Rero icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ariko hari na website tuzababwira ubukwe buzaba buri kunyuzwaho. Nimba ushaka kumenya amatariki, byose binyuzwa hano kuri iyi channel. Abantu bari mu Burundi bo bashaka kuzakurikira ubukwe live, hari application ndaza kubabwira kuri video yindi irakurikira, n'igihe ubukwe buzabera. Ujyeho urebe nimba wakishyura kugira ngo urebe ubu bukwe. Ni ubukwe buzaba busobanutse, ariko kubera abantu benshi bagiye bavangavanga ibi bintu, Vestina yakoze ubukwe ntabwo biraba. N'icyo kuba twite, abantu benshi niko bari gukora video, imitwe y'inkuru bavuga ati Vestina ndi Dorcas mwamenye baririmba indirimbo zo guhimbaza Imana, ngo yashakanye n'umugabo umurushaho imyaka 20. Ati Vestina yashatse umugabo atwite, yakoze ubukwe. Ibi byose ukuri kose ni uko ukuri guhari. Yagiye mu rukiko arasezerana, ariko ntago ubukwe buraba. Ariko ubu ashobora kujya kubana n'umugabo we byemewe n'amategeko, ariko mu itorero ntago barasezerana. Rero ubukwe buri mu minsi iri imbere. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo uzabukurikirane. Tuze guhurira muri video y'ubutaha, noneho ubukwe buri live. Ndaza kubabwira amatariki buzaberaho.